Samanzi nibo waratandaraje koko cyangwa barakurushije simbizi. Nta mutoza ukwiye kujya mu ikipe y'igihugu atandaraza. Niwe ubikora se? Yaratandaraje se? Ku isegonda rya gatanu. Wabona uko agera mu ikipe y'igihugu ari nako yasabwa n'ibyo ngibyo byose. Oya, gusabwa azabisabwe n'ahandi. Biramurenze. Ariko se mutangaza yewe, ahangaha ndi kwirinda kuko ntago twagiye ku isegonda no ku isegonda rya mbere igitego gishobora kujyamo. Ikipe. Ariko se yakaniye. Oya, byari kuba amahano ye biba nk'ibitego bitanu. Yewe, ntacyo mvuga. Mutangaza, iyo nka sanere zitsinda ibitego idasanze tsinda. Tukumva ngitsinze ibitego bine ku busa bitanu ku busa. Twebwe twashimiye Amagaju. Wabonye uburyo bakaniye mu bahuma? Oya, Amagaju ni amagabo ye. Ariko match ni ibintu bisanzwe. Wabonye uburyo APR yose abakinnyi bose bahaga pass mu bahuma? Ahubwo Amagaju ubanza unayashima uburyo yakaniye Sunrise. Amagaju ni amagabo yarabanje akanira Sunrise burya Amagaju. Amagaju yarababwiye ati twebwe igihe twamanuka gasezo kimbe ntazarize. Ari watwaye. Burya koko Amagaju yateranye n'ibihugu koko. Amagaju ubu muri ndashima Paul Amagaju ngo barayabwiye bati Sunrise ngo yifashe tubwire izindi zidufashe tugakongobo yatumaze imyaka irenga itanu turiyo Matayo na Paul hajya intumwa za Yezu harimo Matayo na Paul oya Matayo yari Matayo ni umwanditsi w'ivanjiri ari ivanjiri intumwa ndakuyobye ugasana koko Yezu bya bibiliya gusa ucyumwe nagiye gusenga urumva ariko Matayo na Paul bakoze akantu gakomeye Amagaju baya icyerekezo cy'Amagaju. Icyerekezo ikipe itarahaye Sunrise ntihe na Bugesera. Yaraziringanije zose. Ibyo. Aho yarazikaniye ahubwo na ziringa yarazikaniye cyane. Cyakoze na muri na Perezo. Witwa Mbahoma. Mbahoma mukize w'umuzayirwa. Amuhumekeraho. Ariko yagaburiye Twari Doreste nyine nabwo. Ya ntabwo yayigaburiye. Afa yihorere. Twari Doreste reka twamanye ibyayo nayo nubwo niyo bisobanuye. Igisambo. Ariko igisambo. Igisambo cyafashwe. Cyafashwe n'iki? No, ariko rwasamanze uri mu kipe y'igihugu. Ntabwo niba simbizi neza ariko niba yaragutsinze kurusha felicitasiyo ariko niba waratandaraje mu mutima wawe Mujahidini umwana w'idini inde Mujahidini se n'umwana w'idini oya nyine bivuga ko ari umwisilamu nyawe urwanisha ariko hariya ubigaragara ko nta kintu cyabaye iyo banganya eto ariko bari bakuba Marine yatanze match ubutumwa ubwo bwa mugeza ariko se ubwo kubizi nawe ko wirengagiza ukuri aya nyine rwo nda sere atabaje ko genda mugira ngo urakwemera tubare ko byabaye ngo samanzi ni ubigena njye sinjya nca ibya Marine njye sinjya nca ku ruhande icyatumaga mvuze induru mvuze yabahanda ibye bya Etoile ni iki niki ibyo byo bigenda ibyo ntibindeba ni iki niki niki ariko nari mfite impungenge ko bashobora kugambanira ikipe yitwa Denzeli ariko no muturanye Marine nago yamugambanira ubore rezo zindi zose ni ibisaba Marine yiza kuba ari umugambanyi yango muturanye ariko muhita umumanura urabyemera kimwe yo Marine iza kuba ari umugambanyi yari kwitsindisha umunani umunani ariko twari kuburana tuye nkuburana siki ubusa ribu ugeze uhamagara ujye kureba match ya Bugesera tujyeho ya Bugesera tujye kwa muzamu hina maboko iyo twageze mu Bugesera itsinda itwatire amafoto amashusho neza urebe ariho ariko ziko nyine ariho yabonye ariko badushakira ibitego birimo nyine byose birimo ayayayaya bega uwo bita Dinyo arakubwira ati ngo ni ari amashoti ya Bugesera ni uzana mu yaguzwe ngo yareguriwe yareguriwe Burundi Burundi se bwo Nelson Becker ni uzana Derrickson ngo ni bari gukora ho yarotsa ati niyo washira mu bazamu babiri amashoti muzama gera hakare ngo rero umukino ariko reka nkubwire Muhizi nawe nta kigenda Muhizi wa mbere yabanje kwimeza review kugira ngo yigaragaze ko ari umuntu ushaka gukipe gwa mbere nawe yari ahubwo uyu mukino wa nyuma kugira ngo umukino iriya biba ari nka final yagusanze utamenya kujera ikipe yawe mu nyeza cyangwa byose ni amashoti yakuye oya bandura mu nyeza mu amashoti akomeye bitego byose reka bibiri umenya byaragiye mu minota 3 reba nyeza mu ryanga kurambaho
nyezamu ujye kwituka muzama itaye namaboko nyezamu wese wiga ubwo kandi cha Etoile de Reste ugenda warabaye yigishijwe na Shaurini Shaurini bari bararetse Shaurini giye atsindwa na bitanda nyezamu rukukuba yego koko ni nigisamu batire katwizera uyu mwana we wone umwana w'ikipe umwana w'ukuri ariko wambane Shaurini ashobora kuba ari umwana ngo wibahetse nyina babwirizwa umugongo Bugesera ari ifite bisambu none abanyabugesera nabo baravuga ati ariko okay Shaurini nubundi ntikimurindisha twarabimenye yego reka tumukoreshe n'urindisha nawe twamwegera sha bego muzamo uziko fose na wa muntu wa Bugesera rera makuru na wa muntu wari wambwenga za imana Bugesera nayo ngo yamenye ko ubwabo ndane nawe ari mu bisa ariko twari tukirwa ndure iyaba habonekaga byanze kunze telefone zirahari iyaba habonekaga nkundi mukeni iperereza keni si niwe wafashe cyaha rupari kiri kuryongora kiri kuvuga ngo najya cyavugaga ngo cyarayakaga ngo amayaka cyarayaka ubu n'uyu fitse byanze kunze winjiye mu matelefone y'abantu y'abanyabwe baramwishaki ntiwabura nago wabura yeweze bakura bace kumusheri we ngo bashaka umusheri we uyu muzamu yakoze agashya rwose uretse kugira ubwoba bwinshi nk'uyu nguyu ubukizamuka abantu ushaka umwana muto ushaka abanyezamu b'abanyarwanda ugatangira umu gisambo kuko nka wa profesa abanyezamu b'abanyarwanda barabuze kandi bari baramugirira icyizere sinzi nima mumwibuka rino kuko bakina na Yesu Kigali murabyibuka apangurira imipira barafairo sariwe bagakubita gakuruka bagakubita gusa zese ari umuzamu mwiza nabikora bishaka Nese impira yageze hagaye nakaboko. Oya no ubugurye ubu ngubu. Wageze ku mpira ugaye nakaboko. Hagize ikipe yo kukidategura. Nayo nyine sinzi yagomba. Yari yizeye mu rugo. Ahubwo ifite umu president w'umunyacyaro. Umunyacyaro raho. Ndasa namubaza interview ngo watangaje ko na president wa umunyacyaro. Uyu mu president. Ibintu by'umupira n'abantu mwe. Ura mukecuru warize. Uramwibuka warumonye Foste. Mama Etoile. Mama Etoile. Nawe nubureba n'agahinda k'umukecuru. Ngubone kababaye iri akipe reba twandushime abafana ba Etoile si babandi banyegatare bagiye babakanguriye urumva ngo baze kubuntu abafana barizanye umunyezamu ni igisambo rakabuye igisambo kinyezamu umuntu aba ni igisambo agatanga ibitego birenze imbere abaturage bangara kuriya barira none batabishyura kimwe bakishyura reka nkubwire ugezera regime imenyereye regeshen ku Rwanda reka nkubwire Faustin nuko ari mucyaro nuko ari mucyaro kwa Etoile duretse abantu batazi iby'umupira si byamwe bavuga ngo harya ngo ntiwemera abantu ngo barwana ndakurahiye fise hani Kigali akakoze bintu abikoze kuriya bamusenye ndakubwiza kuri abikoze muri Rayon Sport cyangwa se akabikora bashunga yatsinzwe ari derbi batamukubise inkoni z'igihumbi bashunga yakwizwe ari derbi wambwira bamukubitira kuri stade sinzi ndimo njyana ta kandi bikuriye kubaho kwa bana ntabwo bikuriye kubaho gukubitwa ntabwo gukubitwa ahubwo akwiriye umuntu atanga ikintu akwiriye gukora neza oya akwiriye gukurikiranwa mugiye ariko akwiriye gukurikiranwa n'ababishinzwe bakareba koko niba ibi bintu atarabikoze nkana ubwo bakore bwa Nottingham rwose bagakurikirana nuko aba bamuhize baba arabanyacyaha yabo bagombaga kubikora nk'iyo Etoile ikabimenya mbere ya match nuko bagafunga details zo zikamenya abakinyi bacu baganire nabandi ndakubwiye nuko abakinyi bacu baraye byagenze bakinyacyaro umunyacyaro nk'uwo munyacyaro sabimenya nuko aba bayobozi baba arabanyacyaro ngiyewe uriya mwana ntatuye ingoma na nda hagandi president w'ikipe namujyana kuri ribu kandi yavuye abifuze oya na yahe bamukubise kiboko yavuye abi bayi nuko yavuye abivuze yavuye avuza bamuhaye amafaranga abamuhaye yo kandi nanubu leo ni dasi nanubu mbikubwira sinshaka gukangura ngo riki ribu guma gutumiza uno mwana bira bitego sibyo kurekererwa kipe yamanutse ikipe yamanutse oya wewe n'umuco we kimushaka ko umuco busambo abantu bazajya bamanura amakipe gutya we ndaye igitego kimwe kubusa kimwe kubusa cyakumvira kandi afite cyafaruko cyakumvira afite munye yuko bakishyura bavuge ko bagomba gutsinda bitatu oya akore kwanga kwita baribu uyu yarumwe nabwo ribi kure kurebera ibintu by'umupira ngo nuko nakire ngo batuzaniye oya munaremera kamanura ekipe y'umwiza ekipe arimo urumuntu iki gisambo cy'icyana iki gisambo cy'icyana kugira ngo abandi bati bari gukora ubugori tumenyera ibyo bisambo binini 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 bishaje bavuga bati reka mwe gikinisha ni igisambo ni igisambo nabo bana gifite experience mu busambo ariko none se koko niba jajauri ni none ndatsimira kari igisambo icyo kirazwe ni ndinda muri makipe n'umwana abyi nunda zabyiga reka nyine tubiharire ribu ubutumwa oya nigeyo igitumize
ikimara iki cyumweru oya namuhizi nakijyana oya muhizi nago yakijyana ndamuzi nawe ni gisambo wenda ari yagurisha nawe nawe bireke urumva byiwe wabimenya rata na wabimenya urumva icyo mutangaza giye ari yavuze ati mbere ya match libo yagera kuri zo match byinzi bibo ikazirebe kabera mutuntu arebe no no libo no mbasabe ugishobora no gucekinga ku rwande rwa bugesera kareba amakontakt babaragiye na amakontakt ya bugesera ko bugesera yose ari yahagurutse ntabwo bugesera nyishinja kwenda yakoresheje ubungu yakoresheje ubujanja bwayo njye ubujanja bw'umupira ndabwemera kwa upande wa pira umuzamu wa Bugesera we yari yakaniye oya yari yakoze neza yararuye oya fasha ari ga pass amazi gihe bararara mabo ari amfite amafaranga aryamiye mu cyamahora afite amafaranga aryamiye bari banamukanze kwa amakipe y'igihugu bana mpamagara numwe kipe y'igihugu nacyo mu kibari ewe nta ntabwinyagambure bwo kurya ruswa bwari ruha na wiya cho oya yeye nanakoze wende busambo bwe bundi bamushinjaga yari atinye ubwo yari afite ubwoba ntabwo ariko yari gutamira ariko icyitwa Bugesera cyateguye match haba mu kibuga ariko se nanjye kuvuga ngo ninde wari kuyajyana kandi twari direct nayo yari bimaze igihe nayo yabikoze kuri police nabo njye gisambo twari gisambo gihimwa n'ikindi nabyo niyo mpamvu nigeze nabitindaho etwari direct imerega iriya mikino nayo yari imaze iminsi iri ariyo technique nayo nayo baye technique ariko umuzamu wemera akabanza ikipe ye ariko murabyibuka etwari direct ngo iva ku manota 8 yereka abantu bari barayibikanye baro yari yaramaze kumanuka bavuga ati bashaka iyo bazajya ariko ayo manota ntabwo yavuyeho bya gutyo gusa mwabantu mujye mubyihora we yarangiye zibugesera yarambwiye ati bari dutekenika gatuka bibona ariko twafunze inzira zose za tekiniki ariko nayo ngo mbere ya match wa mugani ngo yahiza abakinyi ba Bugesera ngo yasinze hano yari hihishe wari kubahiga se ni muhizi se ko kare nonese ko muri kuvuga ngo uburyo yavuye kuri ayo manota yakaye yabonye za police zamaze gutwara ibikombe yayavuye hitse oya ya yabikora oya amakipe ya ariko nawe wa mugani wanawe nonese ibyo bavuze kuri barukundo nezime oya reka tubare nk'imikino yabonye matatu yatsinze AS Kigali Aise gari hari cyo yaburanaga nacyo sinzi ari kigari kimwe ku buso sifashishijwe hose ariwe itsinda Kiyovu Sport itari ya isanzi wabo kimwe nabwo nabwo mu buryo bakubwira ko ngo cyari cyanarariye umusifuza akavuga ati mwabo kinimwe ko mwarindagiye mwabuze gukora imyitozo none muri kundindagira ngo mukinywe twa dresse yari ariri mukome mwere kuri ndindagiraho ubwo atatibira yatahanye ubwo ntabwo uri kubyumva bigeze kuri gorilla ya kaniye nayo ivuga turabeshyera ubusa turakudunda twebwe natwe turayakeneye ntabwo gorilla itukura kimwe ku busa nayo ariko rya gisambo cy'umusifuzi itsinda polisi polisi se nabwo ari cyo mvuga nta kintu yari ishakaga itsinda na marine itsinda na marine gisambo cy'umunyezamu kimwe ku busa kimwe ku busa itsinda n'amagaju itsinda n'amagaju nyamagabe kimwe ku busa itsinda na gasogi itsinda na gasogi hehera kimwe hano Kigali yari gasogi yagurisha yari gari asisi yari icyo gitondo etwadore zari ko nibi namanutse naye amafaranga itanze muri aya manota ya nyuma yagiye isapu cha irahiye none bibaye impfa koko kimwe na Bugesera nayo yiza kumana etwani yazanye ubugugu sunrise niyo yazanye ubugugu iba yaragumye mu cyambere aha ariko rwose ngo tangaje reka twumve rero hari ingingo urete gatoya nta kibazo umuntu wari wantangarije nyuma baramwishyu uranyabakishe nabwo tugiye mu by'uburozi ngo ba karebu bari bamanutse sinabikubwiye ngo ari no wambwiye ko Bugesera igomba kugenda nabwiye ngo ntibiri bukore nawe yarariye wamara ndakubwira n'abantu bavuye mu Buyenzi bava mu Nyakabiga bava mu Bujumbura bava mu Kibitoki bava mu Kayanza bava mu Ngozi bava mu Kirundo umugezamu yabwiye abantu ngo ntago nareba igitego ngo bari bamumishije umuzamu wa Etwari ugumije byayo kandi kwitwaza birabishoti byabikomeye ariko ushaka na chairman abaterankunga nabo bafite perezida wa Bugesera reka twumve hari ingingo novuga emotion ntizari zisa gutwara igikombe hari igihe uvuga uti ntwaye igikombe ushobora kukironka cyangwa ukakibura n'amateka ariko gukina match uvuga uti ninatsindwa cyangwa nkanganya ndamanuka n'ayandi mateka rero novuga yuko emotion si zimwe ariko nibaza yuko kuri iyi saison twakiye mu ma emotion yose
yo gushaka gutwara igikombe yo gushaka kumanuka ariko nibaza yuko icyavuyemo muri saison ari cyiza kuri twebwe ni experience kandi ni experience kuri equipe ya Bugesera kuri kuri saison zikurikira isezo yabaye ndende nkuko bivuze amahirwe yagiye agabanuka ku ikipe ya Bugesera hagiye anavugwa byinshi ku bwawe ni iki kibafashe kwa mugunya mu cyiciro cya mbere ni izihe mbogamizi mwabuyemo kugira ngo mugere ku munsi wa nyuma mugishaka gutana no gutana mu cyiciro cya kabiri nibaza yuko iyi shampiyona yari shampiyona igoye n'ibintu havuzwe ibintu byinshi nkuko wabivuze hako kenshi urasanga muri ekipe yacu ya Bugesera stabilite yaratunaniye ibe stabilite financiere ibe stabilite muri nani kuko usanga n'ibintu byinshi twagiye turacamo gushika n'ubu ugasanga rero biratwandika pa cyane ushaka gukina match nziza imwe yindi ntuyikine neza ugasanga hari ibintu byinshi bituma abakinnyi badashobora kuba constant rero novuga ko ari ibintu byinshi muri saison kandi ukacura abana n'ama match twagiye turakina surtout muri zi match za nyuma sino bikomoza ko cyane kuko hari ama match twaza turakina ukamenga abantu bariko baraba score zacu mwere zimeze ukacusanga rero biragoye ndee novuga hari mvune twagiye turagira novuga ko nacho hari ibintu novuga byatwandikashe cyane umuyobozi avuze ko hari abakinnyi batandatu batagaragaye kuri uno mukino ariko uyu staff technique yabisabye hari amakuru agiye hanze avuga ko bakinnyi mushaka kwa mwana nabasubisonye ko batangaga imikino n'uyu munsi wenda bashobora kudakina neza bimeze gute mu duka uri kwa nyako kw'ibyo bintu nibaza yuko amakuru ni menshi ariko nanjye nk'umutoza hari ibintu ntokorera ko cyane novuga ekipe mwabonye uno munsi ni shwa twagize turavuga tuti aba banose amahirwe cyane gusumba abandi reka naba toha amahirwe kandi ukarabana na match physionomy ya match uno munsi yari kutwe kutwitsinda ni ukuvuga rero notanga akarorero nko kuri muri defense twashaka abantu bari offensive cyane bashobora kudupermeta gukina neza ibindi rero ni na amaspekulasiyo ni menshi cyane ibyo abantu bavuze ni byinshi ivyo sishobora kubitangira gihamya ariko nukuraba ariko uno munsi novuga decision twafashe ni decision nziza kuko yaduhaye umusaruro hari ingingo Francis Christian Mbaya kiparayirokoye uyu muntu afite ingingo zimurengera rwose afite ingingo zimurengera ku mukino wa nyuma ikipe aranayirokoye mu rugamba rutari rworoshye avuze byinshi wamagana ikipe barahuye n'ibibazo Bugesera ngaho kudahemba ngaho iki n'utwo twose agiye avuga ati harimo n'abakinnyi two twaragaraga nyine twagiye tuvuga eso emifa yari ameze atera abe ni ukuzamushaka tukamubaza ko agomba George Mendes agomba kuzaza ntacyo bitwaye udaharize ntacyo bitwaye none wabamanuye abakinnyi bawumenya badafatisha be bagafatisha umwanya cyo ngurisha abakinnyi so ubwo rero izo kipe ebyiri